Subscribe on N. Waruz Eco TV. Njyewe nawe turi abahamya bakomeye b'impinduka ziri kuba umunsi kundi mu isi ku buryo butangaje. Uyu munsi haramutse havuye wenda nk'umuntu witabye Imana mu myaka icumi ihise, yatungurwa n'ibintu yasanga mu isi bimaze kuba mu gihe gito cyane. Iyi si yacu irimo iravuduka ku muvuduko utarigeze ubaho w'iterambere, ku buryo uyu munsi iri kwihuta ku buryo butangaje. Uyu munsi tekinoloji irimo irakora ibintu bitangaje. Ndakeka nashidikanya neza ko nawe uzi impinduka urimo urazibona, haba ahantu utuye, ibyo muturanye nabyo, duhereye ku nyubako, ibikorwa remezo, ugende ku hantu utuye, umujyi utuyemo, ahantu utuye uyu munsi, ahantu uri aka kanya. Ni ikimenyetso cyonyine gifatika kikwereka neza ko iyi si irimo gutera imbere. Ntabwo bisaba kuva aho uri ngo ube wajya kure kugira ngo ubone iterambere. Tekinoloji imaze guhindura imibereho y'abantu mu buryo bugaragara kandi bugaragarira buri wese. Kuba uyu munsi wicaye ukaba uri kunyumva neza, ndabizi neza ko igikoresho urimo gukoresha ari igikoresho cyavuye muri tekinoloji, ikindi kandi kikaba cyarabayeho mu myaka mike cyane itari myinshi ihise. Uyu munsi hari ibintu byinshi turimo twishimira by'iterambere bimaze kugerwaho, ariko uyu munsi uramutse ubizanyemo umuntu wo mu myaka yo hambere byamugora kubyumva, kubyakira ndetse no kubimenyera. Uyu munsi turimo turakoresha tekinoloji mu bikorwa bitandukanye harimo ubuvuzi ndetse n'ibindi, haba kwiga ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ubu ngubu turimo turakoresha tekinoloji cyane. Gusa nanone igitangaje ni uko uyu munsi si ntabwo irahagarara na gato kuvumbura ibintu bishyashya bijyanye na tekinoloji. Mu yandi magambo, abarimo kubaka tekinoloji uyu munsi buri uko umunsi umwe uvaho undi niko bashyira itafari ku rindi muri tekinoloji mu byavumbuwe mu myaka ishize. Uyu munsi hari abahanga bifungiranye ahantu barimo bahiga uburyo ki bakomeza koroshya ubuzima bakomeza kuzana tekinoloji mu buryo bwose. Aha ndavuga mu bikorwa byose, harimo amaserivisi agiye atandukanye aho bizajya bikorwa mu buryo buri tekinoloji gusa. Uyu munsi rero ndagira ngo nkubwire mu buryo buvunaguye tekinoloji zirimo zitegurwa zizagerwa mu myaka mike cyane iri imbere. Muri izi tekinoloji harimo izitangaje, harimo iziteye ubwoba, hari n'izishimishije kuko zimwe muri zo zoroshya ubuzima, izindi iyo umuntu azumva uba wumva ari inzozi bidashoboka. Ariko ndakubwiza ukuri neza ko ibi byose birimo bitegurwa kandi bishobora kuzagera ukiri muzima. Iyi ni Waruz Eco TV, uri uw'agaciro urimo kutwumva. Njye ni Fred Junior, reka nguhe ikaze mu kiganiro. Subscribe on N. Waruz Eco TV. Ikintu cya mbere gitangaje ni ukuntu bagiye gukora ibintu byo gupfunyikamo ibiryo nabyo biribwa ubwabyo. Ibi byose bakaba bari kubikora bagerageza kurwanya ikoreshwa rya plastike mu isi. Mu by'ukuri mu buzima busanzwe murabizi, iyo ugiye guhaha hari igihe ujyana umufuka, hari igihe ujyana plastike cyangwa se envelope. Iyi envelope ujyana mu by'ukuri hari igihe iba ari plastike ishobora kwangiza ikirere, kandi murabizi neza ko muri iyi si Afurika ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye birimo n'igihugu cyacyo, ikintu cyitwa plastike barimo kukirwanya bivuye inyuma bitewe n'ubuzima bwiza bw'abaturage bagerageza kurengera. Muri ibyo navugaga hano harimo plastike, harimo amasashe, harimo ibintu bigiye bitandukanye, harimo ibicupa. Ibi byose birakoreshwa mu gihe umuntu agiye guhaha bakamupfunyikiramo. Mu bihugu by'abaturanyi hari aho bakoresha amasashe mu gihe umuntu agiye guhaha. Hariya amasashe rero ntabwo ari ikintu cyiza na gato mu gihe umuntu agiye guhaha. Niyo mpamvu rero iyi tekinoloji barimo bakora izasimbura ibi byose. Ikindi kandi haba harimo ibicupa bya fanta, ibisashe by'ibisuguti ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Mu masoko menshi yo muri Afurika usanga bakoresha plastike cyane. Ni mu gihe isi muri rusange yahagurukiye kurwanya plastike bitewe n'ukuntu plastike ari mbi, yangiza ikirere, yangiza ibintu byinshi harimo ndetse n'ubuzima bw'abatuye isi. Niyo mpamvu rero uyu munsi tekinoloji irimo yiga ukuntu yazakora ibintu bizasimbura plastike ku buryo nta muntu n'umwe uzongera gukoresha plastike, ahubwo mu kujya guhaha ukazajya ugenda ukagura igikoresho ushobora kurya nacyo kigahita kirangira. Subscribe on N. Waruz Eco TV. Ikintu cya kabiri gitangaje ni uko uyu munsi tekinoloji irimo iriga uburyo yazajya iprintinga inzu. Ntabwo wibeshye, ndavuga inzu umuntu ashobora guturamo. Biratangaje cyane, uyu munsi tumenyereye printer ziprintinga ibintu bisanzwe birimo impapuro, ibintu by'ibinyamakuru,
ibitabo ndetse n'ibindi. Ubu nubwo ku bushyashya bwitwa 3D printing. Iyi ni tekinoloji ishobora guprintinga ikintu ikagiprintinga neza uburyo kigaragara muri computer, kikaza neza neza kimeze nk'uko kimeze muri computer, haba ku mabara, ibikigize ndetse n'ingano yacyo. Muri make umuntu agiprintize ntabwo gisohoka kimeze nk'ifoto ku rupapuro, ahubwo cyo gisohoka kimeze neza neza nk'ikintu uko kimeze nyirizina, ku buryo umuntu ashobora kugifata. Ni urugero, niba uprintinze ijerekani cyangwa se igikombe, ntabwo uzayiprintinga cyangwa se ntabwo uzagiprintinga ngo kize ari ifoto. Kizaza ari igikombe neza cyangwa se ijerekani neza ku buryo ushobora kugishyiramo n'amazi. Iyi 3D print yatangiye ikora ibintu byoroshye, ibintu biciriritse, ariko kugeza uyu munsi inzobere mu ikoranabuhanga barimo barashaka uburyo bazabyagura, ku buryo ibi ngibi byibuze mu myaka mike iri imbere bazajya baba bafite ubushobozi bwo guprintinga ibintu binini birimo n'inzu. Mu yandi magambo, umuntu azajya akenera inzu azajya abafite ifoto ye yonyine y'iyo nzu akeneye, yarangiza abereke n'ahantu ashaka ko iyo nzu ye izaba iri, ubundi abahereza iyo foto inyubako ye bayiprintinge nk'uko imeze neza neza ku gishushanyo cyayo. Ariko nanone iyi printer ntabwo izaprintinga inyubako yonyine, ahubwo ishobora no guprintinga ibikoresho by'imbere mu nzu, harimo nk'imeza, ibitanda ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye birimo utubati, amagarderobe ndetse n'ibindi byinshi bigiye biba mu nzu. Uyu munsi abantu barimo biga ubwubatsi, ntumbaze ibyo bazakora muri icyo gihe, gusa icyo nakugiraho inama ni uko wakwiga tekinoloji nyinshi kurenza uko wakwiga imirimo y'amaboko isanzwe. Subscribe on and Waruzico TV. Ikintu cya gatatu ni imodoka zitwara. Uyu munsi uruganda rurimo Tesla ndetse n'izindi zigiye zitandukanye ziri ku muvuduko udasanzwe wo gukora imodoka zitwara zidatwarwa n'umushoferi n'umwe, aho usanga imodoka yonyine ishobora kuva hano wenda i Kigali ikaba yajya mu ntara itwaye umuzigo nta muntu n'umwe uyitwaye. Izi umuvuduko igomba kugenderaho, izi uburyo igomba kugenda ahantu hose, izi amerekezo y'aho igiye, ishobora gukora buri kimwe cyose uba wayitumye nk'umuntu nyirayo. Ibi biratangaje cyane. Mu myaka mike iri imbere birakekwa ko iyi si izaba ifite abashoferi batwara imodoka mu buzima busanzwe mu muhanda bazaba ari bake cyane. Mu yandi magambo, izi kampani nizimara gushora izi modoka zazo mu mihanda, mu bicuruzwa bigiye bitandukanye harimo n'ubwikorezi bw'imizigo, aho uzasanga aba bashoferi batwaraga ibikamyo birimo imizigo harimo n'ibyambukiranya imipaka, bazahita batakaza agaciro. Uyu munsi ndi kwibaza nibiramuka bigezweho ukuntu isi izaba imeze, abantu bazabura akazi ukuntu bazaba bangana, biteye ubwoba. Subscribe on and Waruzico TV. Ikindi kintu gitangaje ni ukuntu uyu munsi isi irimo irakora amarobo azajya yifashishwa mu gutera akabariro ku bagore, kandi aya marobo akazabikora neza kurenza ko umuntu arimo abikora uyu munsi. Ibi bisa n'ibitangaje. Uyu munsi umuntu azajya akenera irobo rikora nk'umugabo ndavuga umugore. Mu yandi magambo, uyu mugore nazajya arikenera azajya agenda ku isoko agura irobo ribe nk'umugabo we, ku buryo azajya arikoresha buri cyo ashaka buri kimwe cyose. Mu yandi magambo, iri robo rizahaza ukwifuza k'umugore, ntazongera kwifuza umugabo na gato. Kuri ba bagore badakunda abagabo babasakuriza babatezaho ibibazo, bose bazagana isoko bagenda bigurira amarobo maze bayatunge nk'abagabo mu rugo. Uyu mugore nazajya akenera kubyara azajya agenda bajya kumutera intanga bisanzwe yibyarira umwana we, ariko nanone yifitiye irobo rye bararana ku gitanda rirara rimukorera nk'ibyo umuntu yakamukoreye. Dore bimwe mu bitangaje, iri robo rizaba rifite imbaraga zirenze iz'umuntu. Iri robo rizaba rikora imibonano mpuzabitsina umwanya munini urenze uw'umuntu. Iri robo rizajya rihaza kwifuza k'umugore inshuro eshanu zirenze iz'umugabo. Iri robo rizaba rifite imbaraga birumvikana zitangana n'iz'umuntu. Iri robo rizatuma abagabo benshi muri iyi si bagenda batakaza agaciro mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Aya marobo namara kuhagera, ubucucike bw'abagore no gushaka abagabo ari benshi bizagabanyuka, maze hatangire gukoreshwa iyi sisiteme y'amarobo izahita itakaza agaciro k'umugabo, ku buryo umugore nazajya aserera n'umugore azajya agenda yigurira irobo ku isoko atangire kurikoresha nk'umugabo we rimukorera buri kimwe cyose umugabo aba agomba gukorera umugore mu gihe bari mu buriri umugabo washatse umugore we. Subscribe on and Waruzico TV. Ikindi kandi ngana ku musozi w'ikiganiro, hari indi tekinoloji ya tracking device
iyi tracking device ikora iyobora abantu ku bintu runaka. Uyu munsi ushobora kuva ahantu ukabavana nko mu mujyi wa Kigali ukajya nko mu mujyi wa Butare ku rugo runaka ushaka kureba ikintu runaka. Abantu mu by'ukuri utahazi, ariko tracking device iri kugenda kuyobora ku kintu ugiye kureba. Uyu munsi ushobora guhereza umuntu ikintu wenda kujyana ahantu runaka, ariko ukaba wagitrackinze ku buryo uba uri kureba ahantu hose ageze, ahantu agiye, ku buryo aramutse akiye ahantu utamubwiye gutya uba ubireba neza uri kumureba. Ibi nabyo rero biri mu bintu birimo koroshya ubuzima muri iyi minsi ku bijyanye n'amatracking devices. Ibi ni ibintu bitangaje cyane. Uyu munsi nta muntu ukiyoba na gato, hari ukoresha Google Map agenda tracking agace agiyemo. Ibi byose bifasha abantu, biranihutisha iterambere ku buryo nta muntu n'umwe uzongera kuyoba afite smartphone ye. Ikoranabuhanga, impinduka mu isi. Ni nasoreje ikiganiro cy'uyu munsi, ngendi Fred Junior, wakoze kubana nanjye. Subscribe on and Waruzi Co TV. Subscribe on and Waruzi Co TV.